Mwami turagushima, turaguha icyubahiro, uri Imana nyamana, haleluya, haleluya, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, haleluya, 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 tuguha icyubahiro, turakwamamaza, izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishyirwe hejuru, haleluya, himbazwa Kristo, umunyembaraga, umunyamaboko, Imana ikomeye, haleluya, haleluya, himbazwa mwami w'abami, tuguha icyubahiro, uri Imana yacu, uri Imana idasanzwe, uri Imana nyamana, uri Imana ikora ibikomeye bitarondoreka, haleluya, uri Imana nyir'ibihe byose, haleluya, uri Imana nzima, haleluya, haleluya, ntawuhwanye nawe, uri umunyamaboko, uri umunyembaraga, urakomeye, haleluya, haleluya, tuguha icyubahiro, uri Imana itangaje, uri Imana nzima, haleluya, uri Imana nyir'ibihe byose, haleluya, oh tuguha icyubahiro Kristo, tuvuze kuri Imana yacu, tuvuze kuri umwami wacu, tuvuze kuri ibyiringiro byacu, uri agakiza kacu, uri amahoro yacu mwami, uri umunyembaraga, urakomeye, urahambaye, oh haleluya, ugira neza, uri Imana nyamana, tuguha icyubahiro, tuvuze gukomera kwawe, oh haleluya, tuvuze imbaraga zawe, oh haleluya, uhimbazwe, ushyirwe hejuru, izina ryawe ryamamare, oh haleluya, tuguha icyubahiro, uri Imana y'inyamaboko, oh haleluya, izina ryawe nirihimbazwe, shimwa Yesu, haleluya, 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 uri Imana y'inyambaraga, turakwamamaza Kristo, turakwamamaza kuri Imana yacu, turakwamamaza kuri umucunguzi w'ubugingo bwacu, turakwamamaza kuri Imana iturengera, turakwamamaza kuri Imana ikomeye, turakwamamaza kuri Imana nyir'ibihe byose, izina ryawe turarihamya, izina ryawe turariramya, witwa ndiho, mwami w'abami, haleluya, tuguha icyubahiro, tuguha icyubahiro, haleluya, tuguha icyubahiro, tuguha icyubahiro, haleluya, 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 amen. Imana yacu yamamare cyane, ishyirwe hejuru, ihimbazwe, kandi haleluya, yitamurure mu buzima bwacu, ikora ibidasanzwe aho uri hose, mu ngingo z'umubiri wawe, mu buzima bwawe, mu mibereho yawe, Imana yitamurure nk'Imana y'inyambaraga, haleluya, Imana ikomeye rero, kandi Imana idasanzwe, haleluya, yongere irambure ukuboko kwayo, haleluya, iburizemo imigambi y'umwanzi Satani. Ijambo ry'Imana twasengeramo riri muri Yesaya 25, umurongo waho ni wa 5. Yesaya 25:5, oh haleluya, oh haleluya, Yesaya 25, umurongo ni wa 5, haravuga ngo ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye bukurwaho n'igicucu cy'igicu, niko uzatwama induru z'abanyamahanga, ugacogoza ibyivugo by'abanyamwaga. Iri jambo riragaragaza ko Imana iri mu ruhande rwacu, kandi riragaragaza yuko Imana itungura ibidutera, ikabyambura ubutware n'ubushobozi, ikabicogoza, ikabivana ku buzima bwacu, ikabicogoza, ikabivana mu nzira zacu,
ikabicogoza, oh haleluya, ikabyambura amazina yacu, ikabicogoza, ikabyigizayo, nitwongere kubibona ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu butayu bugira gutya bugakurwaho mu kanya gatoya, habonetse igicu gitwikira muri icyo kirere, ako kanya byari ubushyuhe bugakurwaho bukamirwa bunguri, niko Imana ikuraho icogoza, oh haleluya, ibyivugo by'abakorera shitani. Ngira ngo hari umwuka twagombaga gutera, wenda tuza kumenagura neza dufite umwanya. Umwuka w'urupfu wahagurukiye abera b'Imana muri iki gihe, twe twahereye rero mu bisekuru byacu tumenagura iyo mbaraga, tumenagura iyo mbaraga irekrama amaraso yacu, irekrama ubutunzi bwacu, irekrama destinies zacu. Iyo mbaraga niyo twe twahereyeho tuyimenagura. Twakoresheje ijambo ry'Imana rivuga ku maraso ya Yesu Kristo riri mu Wakoresha 1:14, rigaragaza ko twacunguwe n'amaraso kandi ko twababariwe ibyaha tudashyikirwa, iryo twagendeyemo. Ariko tushobora kongeraho iri ngiri, tukagaragaza ko n'abo Satani yakoresha badafite ubutware, abo Satani yahagurutse n'abo kw'Imana, oh haleluya, ibanyaga imbaraga zabo, igacecekesha urusaku rwabo cyangwa se igakuraho imipango yabo, oh haleluya, yarangiza igacogoza kubaho kwabo, ntibemerere yuko bavokera ubuzima bwacu. Iri jambo riratugaragazaho uburinzi bukomeye, oh haleluya, riratugaragazaho uburinzi bukomeye. Rero twarihagararamo, oh haleluya, tukavuga ngo muri uku kwezi, oh haleluya, imbaraga itari umwuka w'Imana icogozwe n'amaboko y'Imana ishobora byose. Cyane cyane turibanda ku minyuka ireklama amaraso yacu kumeneka. Imana ireklama ngo nako imyuka ireklama ngo amaraso yacu ameneke. Iyo myuka ireklama ngo amaraso yanjye n'amaraso yawe bimeneke. Iyo ngiyo niyo ngira ngo twiteho, tuyimenagure, tuyicogoze, tuyambure amazina yacu, tuyivane mu nzira zacu, oh haleluya, tuyimenaguze izina rikomeye rya Yesu, uvuge ngo habwo musambona jyewe ndashinganye, oh haleluya. Imana yacu rero nikomeze kwamamara no gushyirwa hejuru. Reka dukoreshe iriya jambo, tumenagure umwuka w'urupfu usaba ureklama amaraso yacu mu mpera z'umwaka, tumenagure, tucogoze, tuvane ku buzima bwacu, tuvane mu nzira zacu, tuvuge ngo ntabwo uzatubona, ubideklare kurinzwe, ubideklare kuri protected, ubideklare ku Imana ariyo murengezi w'ubugingo bwawe, oh haleluya. Reka dusenge, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nonaha, oh haleluya, mu mbaraga z'Imana ishobora byose, oh haleluya, oh haleluya, haleluya, nonaha ndavuga ngo mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti, oh haleluya, ndatera umwuka mube w'urupfu urekrama amaraso yanjye, oh haleluya, muri izi mpera z'umwaka ndamenagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti umwuka mube, oh haleluya, urupfu urekrama kumeneka kw'amaraso yanjye, zina rya Yesu Kristo w'i Nazareti nonaha nateye mbaraga, menagura ndayimenaguza umuriro w'Imana, menaguza ndayimenaguza amaboko y'Uwiteka, oh haleluya, iminyuka irekrama ubuzima bwanjye, imyuka irekrama kumeneka kw'amaraso yanjye, imyuka irekrama kugabanya imyaka yo kubaho kwanjye
ndayitera mena kora ndayimena guzisi na rikomeye rya Yesu Kristo. Irekure ubuzima bwanjye, irekure amazina yanjye, irekure ingingo z'umubiri wanjye. Oh haleluya, irekure mwizina rya Yesu Kristo. Oh haleluya, irekure ubuzima bwanjye, irekure amazina yanjye, irekure ingingo z'umubiri wawe. Menakura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Izo mbaraga ndamamaza mvuga ngo ndarinzwe. Oh haleluya, ndamamaza mvuga ngo oh haleluya, ndarinzwe, ndindiwe mu maraso y'umwami wanjye. Mu mpera z'umwaka nta kizamena amaraso yanjye. Oh haleluya, oh haleluya, mu mpera z'umwaka nta kigomba kumena amaraso yanjye. Menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Izo mbaraga zahagurukiraga ubuzima bwanjye, menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, izo mbaraga zareklamaga oh haleluya kumeneka kw'amaraso yanjye, menagura mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, uri mbaraga y'umwanzi sata ihaguruka gufatirana ubuzima bwanjye. Mena kuri iyo mbaraga oh haleluya ive mu ngingo z'umubiri wanjye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nonaha tubahorwe, nonaha mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, tubahorwe mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Bimenyekane, bigere ikuzimu ko nta mwuka nta mbaraga ya Satani yemerewe kugabanya imyaka yo kubaho kwanjye. Mu izina rikomeye rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Oh haleluya, menyekane ko nta mbaraga nta mwuka mubi wemerewe kumena amaraso yanjye. Oh haleluya, bimenyekane ko ndinzwe mu maraso ya Yesu Kristo wancunguye. Yesaya 25:5 amaboko y'Uwiteka acogoze amenagure arimbure ibyahakukiraga ubuzima bwanjye ngo bibugirire nabi. Oh haleluya, amaboko y'Uwiteka acogoze amenagure arimbure ibyahagurukiraga ubuzima bwanjye ngo bibwonone. Mena kuri izo mbaraga zicogozwe n'amaboko y'Uwiteka. Mena kuri izo mbaraga zicogozwe n'imbaraga z'umwuka w'Imana. Mena kuri ibyo byuka bimenagurwe bicogozwe. Oh haleluya, n'ukuboko gukomeye kw'Imana yacu. Oh haleluya, Imana yacu yamamare, Imana yacu ishyirwe hejuru, Imana yacu ihimbazwe. Oh haleluya, oh haleluya, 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 oh haleluya. Ubuzima bwacu bucungurwe, turamamaza ko nta kigomba kugabanya iminsi yo kubaho kwacu. Oh haleluya, ubuzima bwacu bucungurwe, turamamaza ko nta kigomba kumugaza ingingo z'imibiri yacu. Oh haleluya, ubuzima bwacu bucungurwe, turamamaza ko nta kintu na kimwe kigomba kumena amaraso yacu. Oh haleluya, ubuzima bwacu oh haleluya bucungurwe, namamaza ko nta kigomba kunyeganyeza ingingo z'imibiri yacu. Oh haleluya, mu izina rikomeye, izina rya Yesu Kristo, izina ribohora, izina rizima. Oh haleluya, namamaza ko oh haleluya nta kintu na kimwe kigomba kumira bungure ubuzima bwanjye. Oya, naracunguwe n'amaraso Yesu Kristo, kandi amaboko y'Uwiteka ari kumwe nanjye ngo acogose amenagure arimbure akureho
oh haleluya, imipaku ikuzimo, oh haleluya. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe, oh haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe, oh haleluya, oh haleluya, oh haleluya. Izina ry'Imana yacu rihimbazwe, oh haleluya, oh haleluya, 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 amen. Imana yacu, oh haleluya, ibe ku ruhande rwawe, oh haleluya, ikureho, irimure, iburisemo, igishaka kugabanya imyaka yo kubaho kwawe, oh haleluya. Bimenyekane ko dufite uburinzi butavogerwa, oh haleluya. Bimenyekane ko dufite uburinzi bukomeye, oh haleluya. Bimenyekane ko dufite uburinzi nta kibasha kugotomera amaraso yanjye, nta kibasha kugotomera amaraso yawe, ahubwo bimenyekane ko twacunguwe n'amaraso ya Kristo. Icya kabiri, bimenyekane ko Imana yacu, oh haleluya, ihagararanye natwe kugira ngo ikureho, icogose, iburizemo, oh haleluya, buri mbaraga yose ishaka kugabanya imyaka yo kubaho kwawe, oh haleluya, oh haleluya. Imana yacu ni himbazwe, oh haleluya, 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 em haleluya, em oh haleluya, oh haleluya. Icya mbere umenye yuko muri iyi minsi isoza umwaka tuba turi mu minsi Imana igenda ifatanya ubuzima bwacu, oh haleluya, n'umugisha tugomba kwambukana rero mu mwaka mushyashya. Hanyuma Satani nawe ari so strategic, nawe ahagurutse intambara, atamba ibitambo, n'abamukorera batamba ibitambo, intambara nyinshi zitandukanye kugira ngo zitunyage, kugira ngo zitwambure. Ariko ndashima Imana ko umwuka w'Imana rero aba yadushoboresheje kuba maso nge nawe, kugira ngo duhagarare muri ubwo butsinzi, tuburizemo imikorere y'umwanzi, oh haleluya. Rero ijambo twasomye muri Yesaya riragaragaza ko Imana ngo ikuraho induru cyangwa se urusaku, oh haleluya, cyangwa se inama, oh haleluya, z'abakorera Shitani, z'abagome baterana kugira ngo ubuzima bwacu bunyeganyizwe cyangwa se ubuzima bwacu buhure n'ibyaha. Imana yacu rero nishyirwe hejuru. Icyo twakora twasengeramo kindi ni ukuvuga ngo ndashinganisha ubuzima bwanjye mu maraso ya Kristo, oh haleluya. Tugiye rero gushinganisha ubuzima bwacu mu maraso y'umwana w'intama w'Imana, kugira ngo imigambi y'umwanzi ikomeze gupfa ubusa, oh my god. Satani ntazarekeraho gukora, oh haleluya. Ariko nanakora ibyo biramureba, azasange twashinganishije cyangwa se azasange natwe twishinganishije mu maraso ya Kristo Yesu, oh haleluya. Hari nk'abantu bajya bavuga ngo ariko se wenda intambara umuntu abamo bizagenda gute, bizarangira ryari, ese ibintu nk'ibyo ngibyo. Oya, dushinganishe ubuzima bwacu mu maraso ya Kristo. Satani we nakora azakomeza akore kugeza igihe Yesu agarukiye, ariko noneho ajya akora bipfa ubusa, ajya akora bihinduka ubusa, ajya akora birimburwa, ajya akora bitadushyikira, oh haleluya. Imana yacu ni himbazwe. Reka nge nawe dushinganishe ubuzima bwacu, ingingo z'imibiri yacu, ingo zacu se, akazi dukora se, twishinganishe mu maraso ya Kristo. Muri iyi minsi isoza umwaka dutangira n'umwaka mushya, haraba bibe bitwanditseho ko dushinganishijwe mu maraso ya Kristo. Reka dusenge. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, oh haleluya, uri Imana nyamana, uri Imana ikomeye, uri Imana idasanzwe, oh haleluya. Navuga ngo uratangaje, navuga ngo urakomeye, navuga ngo urahambaye. Izina ryawe ni ryamamare,
Oh haleluya. Oh navuga rero ngo nashinganisha ubuzima bwanje mu maraso ya Yesu Kristo. Ndashinganisha amazina yanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Ndashinganisha ingingo z'umubiri wanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Ndashinganisha urugo rwanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Ndashinganisha umuhamagaro wanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Ndashinganisha oh haleluya, ndashinganisha oh haleluya ibyanjye byose mu maraso ya Yesu Kristo. Satani, imikorere yawe ntizanshyikira, imipango yawe izajya ihora ipfa ubusa mu buzima bwanjye. Nugira icyo upanga ugipangiye ubuzima bwanjye kizajya gipfa ubusa oh haleluya. Nugira icyo upanga ugipangiye umuhamagaro wanjye kizajya gihora gipfa ubusa. Nugira icyo upanga oh haleluya, oh haleluya kizajya gihora gipfa ubusa oh haleluya. Navuga ngo muri izi mpera z'umwaka dusoza umwaka twambukiranye wundi, nashinganisha ingingo z'umubiri wanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Nashinganisha oh haleluya ingingo z'umubiri wanjye mu maraso ya Yesu Kristo oh haleluya. Nashinganisha oh haleluya amazina yanjye mu maraso ya Yesu Kristo oh haleluya. Nashinganisha intambwe zanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Nashinganisha oh haleluya ibiganza byanjye n'amaboko yanjye mu maraso ya Yesu Kristo. Ndashinganisha oh haleluya ingingo z'umubiri wanjye mu maraso ya Yesu Kristo oh haleluya. Imipango y'ikuzimu nzajya mbona ipfa ubusa umunsi ku wundi, nzajya mbona ipfa ubusa oh haleluya buri munsi mu izina rya Yesu oh haleluya. Nibimenyekane ko nshinganishijwe mu maraso Yesu Kristo, mu nama z'ikuzimu, mu nama z'abakomeye, mu nama z'abakoresha. Menyekane ko nshinganishijwe oh haleluya mu maraso ya Yesu Kristo oh haleluya. Aho ntambutse amaraso Yesu Kristo amvugeho, amvugeho. Aho ntuye amaraso Yesu Kristo amvugeho, amvugeho oh haleluya. Aho nkorera amaraso Yesu Kristo amvugeho, amvugeho, amvugeho. Mu nzira ngendamo amaraso Yesu Kristo amvugeho, amvugeho, amvugeho. Ndavuga ngo mu izina rikomeye rya Yesu Kristo bigere n'ikuzimu ko ijwi ry'amasikiso rya n'ikuzimu ribabwire rimpamye ko nacunguwe nakorwaho oh haleluya. Bimenyekane ko nshinganye oh haleluya, ko nshinganishijwe mu maraso ya Yesu Kristo oh haleluya. Imikorere ya Satani, imipangire ya Satani, imikorere y'abamukorera oh haleluya, ibyo byose nzajya mbona bipfa ubusa, birebesha amaso yanjye bipfa ubusa oh haleluya. Bipfa ubusa aho ntuye, aho nkandagiye bizajya bipfa ubusa, ibyo bantongera bipfa ubusa oh haleluya. Ndashinganishijwe mu maraso ya Yesu Kristo, amaraso amvuga ibyiza nkarushaho gukomera. Ndashinganishijwe oh haleluya mu maraso Yesu Kristo, n'ibyanjye byose n'abanjye turashinganye mu maraso Yesu Kristo oh haleluya. Nzahora mbona imipango ya Satani ipfa ubusa eh haleluya. Turagushima mwami oh haleluya, oh haleluya, haleluya, haleluya. Muri izi mpera z'umwaka dusoza umwaka twambukiranya mu wundi oh haleluya, itangazo nanze itangazo ko ubuzima bwanjye bushinganye mu maraso Yesu Kristo, muhamagaro wanjye ushinganye mu maraso Yesu Kristo, ingingo z'umubiri wanjye zishinganye mu maraso Yesu Kristo oh haleluya. Ubwishingizi butari ubw'abantu ahubwo ubwishingizi dukuri Gorogota bw'ubutsinzi, bwihishe mu butsinzi Kristo yatsinze umwanzi wacu Satani oh haleluya. Tuguha icyubahiro Kristo oh haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. Amen. Imana yacu rero ihabwe icyubahiro, bimenyekane ko ubuzima bwawe bushinganye mu maraso ya Yesu Kristo. Bimenyekane ko ubuzima bwawe bushinganye, udakorwaho muri aya mezi, udakorwaho muri iyi minsi, udakorwaho, haleluya, ahubwo ko imirimo y'umwanzi izajya ihora ipfa ubusa mu izina rya Yesu. Amen. Imana yacu rero ibaha umugisha cyane. Reka dushime Imana. Mwami Yesu, turagushima kutugiriye neza, turagushima kuri Imana, haleluya, iturinda, idushyiraho uburinzi, haleluya. Turagushimye ko Satani azajya ahora aruhira ubusa. Turagushima yuko tuzajya tuhora tubona imipango na